Chuti bakunzi ba ingenzi online y'umwanya makuru mu Kinyarwanda kuri itariki 31 z'ukwezi kukuza umwaka wa 2023 ushyira 2024 dore ko ubuhasigaye amasaha abarirwa ku ntoki gusa kugira ngo twinjire mu mwaka wa 2024 cyo nakubwira rero nzindiwe no kugezaho amwe makuru akomeye cyane yo muri Afrika Demokarasi ya Kongo gusa sinyengiye nyine ku murongo wa telefone mfiteho mugenzi wanjye uherereye hariya muri Afrika Demokarasi ya Kongo rero akaba agiye kutugezaho idonido cyangwa se amwe makuru akomeye cyane azindutse guhana muri kiryo gihugu doreko hasigaye amasaha abarirwa ku ntoki kugira ngo hagire atangazwe ibyavuye amatora y'umukuru w'igihugu gusa hagataho nuko umwe bakore kugenda bagaragaza ko ibyavuye amatora cyangwa se amatora ngashobora kuba ya amajwi yavuyemo benshi barimo bagenda baha amahirwe uyu mugabo Moise Katumbicakwe uhano uyu mugabo n'umundi wo yigeze kuyobora intara katanga mu myaka ibiri ishize doreko uyu mugabo ajya gukora ibikorwa bigiye bitandukanye kuri ngwa telefone no munyemerere manzi nakire mugenzi wanyu herere hari muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bityo abanje kutugezaho amakuru idonido kubizirutse bivugwa SM 23 yaba izinutse ico cyane na FDC cyangwa na SADC nkuko bikwiye kugenda bitangazwa ku mongo telefone Mr Journalist mwaramutse neza Mr Journalist mwaramutse mwaramutse neza amakuru ki mwaramukanye aho ngaho mu seruko rwa Republika ya Demokarasi ya Kongo amakuru ni meza ariko naro ntaga ari kuri hose kuko hari bamwe babakiri kwicwa kugeza kuri amasaha ushatse kuvuga ko kugeza aka kanya muri Republika ya Demokarasi ya Kongo hari abaturage barimo baricwa baba bari kwicwa nande byatangiye bite ibyo ni ibisanzwe kwicwa ngaha muri Kongo abantu baremenyereye kuba uri kuvuga urimo rw'Ikinyarwanda nabyo abiva biri kuguhereza amahirwe menshi cyane yo kuba wakicwa n'abawazarendo ndetse na FDR nk'uko musanzwe mubizi yasize ikoze jenoside mu gihugu cy'u Rwanda nanga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo babikomeje niba bari kwica abaturage ariko nanone bagafatanya n'igisirikare cya Congo FARDC bwana munyamakuru none kugeza aka kanya magingo ya dufite amakuru agaragaza ndetse n'ibimenyetso bifatika byerekana ko ingabo za SADC zaba ziri hano muri Republika ya Demokarasi ya Congo none izo ngabo nazo zirarebera ubwo bwicanyi niko ushatse kuvuga kugeza kuri ubu ngubu nazo zaze kuri komande yego n'igisirikare cya Congo ndetse n'ubutegetsi bwacyo uyobowe na Perezida Antoine Tshisekedi yego kubera bahaye rero iyo misiyo bo bagomba gukora mu kwaha ku kigisirikare cya Congo FARDC nta kuntu FARDC nayo yaba yica abaturage ngo uvuge ati ngo SADC yo ntabwo iri bubikore ibyo ni ibisanzwe ubwo none nkunyuze nkuciye mu ijambo gake none bwo ntago ingabo za Afrika y'Amajyepfo cyangwa se ibihugu bya Afrika y'Amajyepfo bihuriyeho ntago bya birimo birikurira kaga ko kwishyirwa ku gitutu n'ibihugu by'amahanga nk'urugero nk'umuryango w'ibihugu by'i Burayi aho byabona ko ibihugu bitangiye nabyo kurengera bigakora iyicarubozo by'umwihariko binashingiye ku moko dore ko ubizwi nko umuntu wese uvuga rw'ikinyarwanda by'umwihariko umututsi muri Kongo yicwa none SADC nayo ubuntu yaba igiye gukora genocide muri Kongo SADC yo ntago iri buze kuba yabigaragaza yego uko iragaragara ko iri gukora mu kwaha ku kigisirikare cya Congo FARDC byose nibyo izajya ibyisinyaho kuko SADC ntabwo izigera igaragaza ko yakoze ubwicanyi ariko izajya ishyigikira ababukora gushyigikira ababukora rero nta kindi biba bisobanuye n'umuntu uri gufashanya nawe bakubara nk'uwishe ariko iyo miryango mpuzamahanga ntabwo izigera imenya ko SADC ubu bwicanyi bukora kuko FARDC raporo izajya itanga izajya ivuga ko ari abawazarendo ndetse na za FDR ivuge ko bagiye kubahana ariko nanone ntacyo bazabakorera mwabonye ko harimo abajenerali batangiye gufungwa yego kubera ngo gukorana n'imitwe ya FDR ariko ubwo ni uburyo bwo kujijisha bashobora kuvuga ati baramufunze ariko muri make ahari biri ku izina gusa none kugeza aka kanya abaturage bari mu gihugu cy'u Rwanda bafite urujijo hejuru y'amagambo akomeye cyane ndetse yanateye ubwoba yavuzwe n'uyu mugabo Evariste Ndayishimiye cyangwa se Neva uyobora igihugu cy'u Burundi ndetse aya magambo akayavuga akurikiye yari yaravuzwe na Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ni iki nizeye mpungenge wamara abanyarwanda by'umwihariko batuye hafi y'imipaka y'u Rwanda na Congo ndetse n'abatuye mu gice cy'amajyepfo by'umwihariko nkabwiye yeye higeze kuba imirwano ikaze cyane igeze guhuza FRN ndetse na RDF ese ni iki wabakenguruza cyangwa se nihe wabarema agatima n'abaturage batuye muri izo nce mubwiharuguru ikintu nabagiramo ikintu nababwira ni uko bagomba kwituriza kuko ingabo z'u Rwanda ziri maso kandi ibyo buri munsi ku munsi birabitangaza ariko si ibyo gusa n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda Perezida Paul Kagame nawe yabibabwiye avuga ko rwose ingabo z'u Rwanda ziri maso ariko nawe tukibukira rero ko abarwanye cyangwa se abafashe ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda binyuze mu kubohora igihugu
icyo gihe hari banahagarikana Jenoside yakorewe Abatutsi bari bake murabizi inkotanyi ntabwo bari benshi cyane kandi n'ibikoresho bari bafite bihagije ariko ntabwo ibyo byabaciye intege kuko bafashe igihugu ndetse banahagarika Jenoside yakorerwaga Abatutsi icyo gihe kandi bari badafite n'ibikoresho bingana nk'ingabo zari ziriho za FARC. Ibyo bitwereka ko ingabo z'u Rwanda kugeza kuri ubu ngubu igisirikare cy'u Rwanda RDF imbaraga bafite cyangwa se ubushobozi bagezeho kuri iyi saha. Nabwira abaturage ntabwo bagomba kugira impungenge nkanye kuko byagaragaye ko ingabo z'u Rwanda zishoboye kandi nk'uko Perezida w'igihugu cy'u Rwanda akomeza kugenda abitangaza nawe ko bahora biteguye udashaka intambara ahora yiteguye. Igihugu cy'u Rwanda iyo kiri maso ibyo na Shisekedi ahora atangaza ngo kurata igihugu cy'u Rwanda yibereye igoma nawe arabizi ibyo ngibyo ntabwo yabitinyuka kuko mwibuke igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane ibya mirongo icyenda na karindwi ibyabaye aho ngaho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo urugamba rwayobowe na generali James Kabarebe hano muri Congo iyo hatabaho ubufasha bw'ingabo za Angola Zambia ndetse ni Sadeke urebye nk'aho yariyo yego ariko icyo gihe ibyabayeho nabo bari babizi kuko icyo gihe ubutegetsi bw'ikinshasa ni nk'aho bwari bumaze gufatwa igisirikare cy'u Rwanda bari bake cyane bagiye ari bake batarenga 500 bagenda babona ubufasha bugiye butandukanye harimo n'ingabo za Uganda ariko icyatangaje abantu murakizi ni uko ingabo z'u Rwanda zagarutse amahoro zose ndetse na generali James Kabarebe akabagarura bose ari amahoro kandi barwanya urugamba rudasanzwe bari kurwana n'indege z'intambara bari gukumira ibitero ndetse banasana ikibuga cy'indege cya Kitona operation ikibuga cy'indege cya Kitona icyo gihe kugira ngo baragisane byabatwaye amezi agera kuri atatu ari amezi agera kuri atatu yagaragarije isi ko igisirikare cy'u Rwanda rwose gikomeye cyane kuba mwabasha gufata amezi atatu mugasana ikibuga cy'indege muzagezaho indege zo gutaha kandi nicyo gihe muri mu ntambara ikomeye ariko ntihagire ababikwiramo yego umva ubwo bushobozi bw'ingabo z'u Rwanda muri icyo gihe bwari bufite kugeza kuri ubu bwikubye kangahe none wenda tukiri aho ngaho mu Rwanda ngo ufite ubwoba ni gute aho umunyarwanda ufite ubwoba bwo kuzaterwa na Congo ibyabaye muri icyo gihe igisirikare cy'u Rwanda kitari kiyubake neza kugeza kuri ubu muri kureba urwego kigezeho ahananiwe Sadeke niho hoherezwa RDF yego muri Mozambique twarabibonye none nakubaza none kuba u Rwanda rwaragiye ruzamura amaranka bamwe mu basirikare mu cyumweru gishize mu byumweru byashize bibiri bitambutse ntibyaba bigaragaza ko u Rwanda rwaba rufite impungenge cyangwa se ese kuba rwarazamuye amaranka y'abasirikare nabyo ni uburyo kugaragaza ko rwiteguye intambara cyangwa hari ikindi kigamijwe gukorwa oya ubwo se uburyo bwo kugaragaza ko igisirikare cy'u Rwanda cyiteguye intambara ariko nabyo birashoboka kuko ingabo z'u Rwanda zo ziriteguye ariko nanone ikintu nakubwira ni uko ingabo z'u Rwanda zisanzwe zifite ubwo bushobozi kuba bazamuye amaranka se hari ibishya bindi bahise bakora batari basanzwe bafite nabyo n'ubundi bari basanzwe bafite ubwo bushobozi ahubwo bari babikwiriye kuba bazamurirwa amaranka kuko cyari icyo gihe naho ubundi kuvuga ati ngo ni ukuzamurwa kuko ngo biteguye intambara reka ariko ibyo ntabwo ari byo iyo batazamurwa nabwo intambara kuba bari bayiteguye kugeza na n'ubu baracyayiteguye nk'uko bikomeza gutangazwa n'umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda nawe Brigadier General Ronald Rwivanga biragaragaza ko n'ubundi intambara yo bayiteguye bahora biteguye kuko ntabwo bashaka intambara nk'uko umukuru w'igihugu nakomeje kugenda bikubwira nawe akomeza kugenda bitangaza wenda tube tuvuye kuri iyo ngingo yerekeranye n'u Rwanda twekeze ku ngingo yerekeranye na Repubulika ya Demokarasi ya Congo none kuba ingabo za Sadeke zo zirimo zikomeje kugenda zihagera ibyo nta gishya kirimo byo birazwi none ariko n'umutwe w'ishyamba rya M23 nawo biravugwa ko kubera kugenda bigarurira ibice byinshi by'intambara none kino gitondo nta mirwano yabazindutse ibaho imirwano ni ibisanzwe ikubera mu bice bya teritwari ya Nyiragongo muri Kibumba indi ikabera mu bice bya Rubaya hari muri teritwari ya Masisi ndetse na hafi hari Kirorirwe ibyo byose biragaragaza ko intambara hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kugira ngo ihagarare narabikubwiye kenshi cyane nuko ikivu y'amajyaruguru ndetse muri make ikivu yose yatandukana n'ubutegetsi bwa Tshisekedi ugize uti yamufite ntabwo izahagarika kurwana
ntago izabona barebere ntago bazabora bareberera abaturage bari kwicwa none ubwo mu gihe Antoine Félix Tshisekedi Chilombo yaza gutsina amatora nkuko ari kugenda bigaragara ko amajwi arimo aragenda muhesha amahirwe yuko yakegukana intsinzi twitege irahira rya perezida babiri muri Kongo rero ibyo byo ntago nahita mubwira ati ntago nabikwizeza kakanya yego Travis umwe nubwo yavuze ko Tshisekedi narahira nawe azahitarahira ntago ibyo byakorwa muri aka kanya kubera iki bitakorwa aka kanya kandi twaragiye tubona ko yaba M23 yaba na Alliance Fevre Congo bigaragaza ko ifite imbaraga ndetse n'ubushobozi bwo kuba byakora icyo byifuza byose muri iki gihe kuba bakora ibyo bifuza ntabwo byoroshye kugeza ku isaha kuganira nayo ni politiki ariko ubushobozi bwo barabufite ariko nanone kuvuga ati ngo turabikora mu minsi ingahe gusa biriya ni ibintu bitegurwa kandi bikanatwara n'igihe wati ngo ahiri kubutegetsi wahirika Tshisekedi ku butegetsi ibintu bitakorohera cyane gusa nabyo birashoboka nabona byagutwara igihe kirekire wibutsa ko kuva ngaha mu mujyi wa Goma ujya i Kinshasa ni ibintu bigoranye cyane bitwaye iminsi mu ndege ngayibaze noneho muri ku rugamba muri kugenda mu rwana byabatwara igihe kingana iki bivuze ngo bo ntago bafite umugambi wo bakuraho uyu Tshisekedi bamuzamurekera ayobore Kongo Kinshasa nabo bityo bafinde igihugu cyabo cya Repubulika ya Kivu niko ushatse kuvuga kugeza kuri ubu ngubu kumukora ku butegetsi biracyagoranye cyane ahubwo icyo bazakora cyoroshye kuko kumukora ku butegetsi nabyo barabyifuza kandi ubwo bushobozi nabwo ntabwo twavuga ko batabufite kuko bagaragaza ko igisirikare cya Kongo bagitsinda umunsi ku munsi niba bagitsinda cyaturutse i Kinshasa ari kimwe mu bisirikare bikomeye cyane byaje habaje abakomando ndetse na za Air Force bigaragaza ko n'undi Kongo M23 ndetse ni Alliance Fleuve Kongo bashaka kumuhirika ku butegetsi ariko nanone ntibyakoroha icyakoroha ubungubu nakubwira ni uko bashaka kwishingira akareta kabo karengera abaturage ka Kivu none mbere yuko nkurekura ndagira nkubaze M23 twagiye tubona ko ishobora kuba ifite ubwo bushobozi nibyo ariko kano kanya ingabo za SADC n'undi zayirukanye mwaka 2012 ushyira 2013 ubwo haciyeho imyaka 10 zirahari zaragarutse ese ntabwo ba M23 yabifite cyangwa nta mpungenge z'uko yakongera kwatswaho umuriro ukomeye cyane n'iyi SADC nk'uko yabikozwe muri iyo myaka 10 itambutse umuvugizi mu bya gisirikare yifashisha amagambo ye yatangaje ko nta gice bazongera kurekurira igisirikare cya Congo FARDC ndetse anavuga ko amakosa bakoze 2012 2013 atazongera gukorwa kuko bura M23 ntago cya 2013 yatsinzwe na SADC yari mwijyane yari hagati yabo ushatse kuvuga ko ari ubwo yitsinze majoro y'ingoma niyo ubwo yitsinze M23 2012 2013 niyo yirimbuye muri ya SADC yaje iri nko gusoza umuhango bita bitirirwa ko ari yabikoze naho ubundi kuri M23 yamaze gucikamo ibice kandi babizi abatishyize hamwe n'Imana nayo ntiyabasanga ariko abishyize hamwe Imana yabasanga M23 ibigaragaza ko irwana ikintu kizima niba iri kurinda abaturage nta kuntu wavuga ngo Imana ntizabasanga none twagiye tubona ko twagiye tubona ko iyi SADC imaze gucika intege nk'umunambara yo muri Mozambique barayinaniwe bibango bakoherezwayo RDF iturutse hano mu gihugu cy'u Rwanda bivuze ngo n'ubundi M23 yaba igifite amahirwe rero yo kurwana nabo basa nk'abari ku rwego rumwe kugeza kuri ubu ngubu ntacyo nakwiriza SADC ngo iraza gukora hano muri Congo SADC nayo iraza kuba kubitirwa ibe nk'ingabo z'u Burundi zaje zivuga ati ngo zigiye kuriza imvura M23 naba cancu wagira groupe buriya bacancu wagira groupe ariko bo baranakomeye yego kubera iki cancu wagira groupe bo batajya bajya ku rugamba kubera iki batajyayo kandi cyo cyabazanye bakoresha indege z'intambara niyo mpamvu uzumva ko bo batapfuye ariko uzareba iyo bakoresha indege z'intambara barahatwika cyane nyine ubona ko imufite icyo gihe itakaza cyangwa se igasa nk'isubizwa inyuma nanone ikongera ikafata kuko baracancu wagira groupe b'abarusiya ntago barwana head to head bo bakoresha intambara indege z'intambara kandi uzarebe indege z'intambara igihe zikoreshwa si gake cyane
Yego, none kubera iki badakoresha batakoresha uburyo bwo hasi kandi twarabonye mu Ventura mu buryo bw'imirwano ya convention cyangwa se uburyo bwo kurwana umusirikare ku musirikare ariho itsindira cyane FARDC. None kubera iki aba bacancuro ba Wagner Group bo bakunze gukoresha indege cyangwa se ntibanagaragare mu mirwano biterwa n'iki? Bara bari kwisahurira bari mu kazi, cyangwa kugira nuko badashaka gupfira ku rugamba. Yego, babiri mu kazi baratumwe. Ni Mr. Journalist, niba nta gihindutse ndumva twagusezerera ndetse tukanakwifuriza umwaka mushya muhire wa 2024. Natwe twawifuriza ndetse n'abadukurikira no kuri ingenzi online. Sawa, murakoze cyane, mugire umunsi mwiza kandi mugire icyo nihirwe. Natwe turabashimiye. Ciao.